Koperative y'abarimu yo kubitsa no kuguriza umwarimu Sako yatangijwe ku gitekerezo cyanya kuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda hagamijwe guteza imbere imibereho y'abarimu mu Rwanda. Abanyamuryango ba koperative umwarimu Sako n'abarimu mu bigo by'amashuri byigenga n'ibya leta ndetse n'abakozi mu rwego rw'uburezi mu gihugu. Uyu munsi koperative umwarimu Sako imaze kugeza ku banyamuryango barenga 100,000 hirya no hino mu gihugu. Mu gihe imaze ishinzwe, koperative umwarimu Sako yateje imbere imibereho y'abanyamuryango bayo ibinyujije mu kubaha serivisi z'imari zihendutse. Koperative umwarimu Sako ifite serivisi zitandukanye zo kuzigama ndetse n'izinguzanyo. Zose zigamije guteza imbere imibereho myiza y'abanyamuryango, cyane cyane abarimu biciye mu nguzanyo bahabwa no kubashishikariza kuzigama. Kugeza ubu abarimu bahawemo inguzanyo bavuga ko zabakuye mu bukene ndetse zinabafasha kwiteza imbere. Ibintu byahinduye imibereho igoye mwarimu yari arimo, cyane ko wasangaga atabayeho neza kubera umushahara muto abona. Turebere hamwe bimwe mu bikorwa by'indashyikirwa by'abanyamuryango ba koperative bakoresheje neza inguzanyo bahawe bakabasha kwiteza imbere bigahindura imibereho yabo. Rero uko njya mu mwarimu Sako nacunganaga n'asa n'amafaranga asabwa ku mushahara, bigatuma ibyo nkenera mu rugo ntihaza. Impamvu rero natekereje ko najya mu mwarimu Sako nkaka inguzanyo nkagira ikindi kintu cyungana umushahara nkora. Mu rwego nafashe umwanzuro wo korora ingurube. Ubu ngubu mfite umutungo navuga nk'ibiraro bifite agaciro ka 10,000,000. Ingurube nazo zirimo ndumva zifite agaciro ka 5,000,000. Zigenda ziyongera kuko zigenda zibyara ngurisha. Uko nyuma y'amezi 3-4 ndagurisha nkashyira ku isoko nkabona amafaranga nkongera nkagaburira izindi zikagenda ziyagura. Ku buryo mbona ko umushinga uri kugenda utera imbere. Mbikesha umwarimu Sako kuko nta kibazo ngirayo nkeneye amafaranga ndagenda bakayama. Ntangira gukorana n'umwarimu Sako, uroye igishoro umwe ifite cyari kiri hasi cyane, ntabwo cyari igishoro ubona gihagije. Nari ifite wenda nk'igishoro cy'ibihumbi nka 500 wenda gutyo, ari byo nashoboraga gukoresha mu buhinzi. Negereye koperative rero umwarimu Sako bampa kredi, nongera ntangira ngura hegitari imwe y'umurima wo guhinga, yari hegitari imwe nyigura 250,000. Fatekanyije rero na kredi bagenda bama, nagiye nagura ubuso bwo gukoreraho, ariho harimo ubuhinzi bw'icyayi. Ubona nk'aha ngaha duhagaze ni mu cyayi. Kugeza kuri uyu munota ubu turi kuvugana, ubuso nkoreraho bw'icyayi harimo naho ngenda nagura buno vuba aha ngaha, ubu ngeze ku buso bungana na hegitari 7 nkoreraho ubuhinzi bw'icyayi. Aha ngaha duhagaze hari hegitari 2.5. Mu by'ukuri uyu mushinga mbona umfitiye akamaro kanini, mbona hari icyo wampinduriyeho mu buzima bwanjye. Natangiye mbabwira yuko nawutangiye igihe twari muri lockdown muri kiriya cyorezo cya COVID, urabona ubwo ubuzima bwari bugoye, ariko ngiye muri kiriya gihe nahatambutse nta ngorane nyinshi mpuye nazo kubera kubw'uyu mushinga nari naratangije. Inama natanga rero cyane cyane nko ku badamu bagenzi banjye, ni uko twakwitinyuka tugatera intambwe, tugasaba inguzanyo, kubera yuko ubasha kwiteza imbere muri byose, mu rugo, kuri minerivare z'abana ubona nta kibazo. Business mfite yose nkesha umwarimu Sako iri nko mu gaciro ka 20,000,000. Miliyoni 20 ngerageje gukora estimation nkegeranya imishinga mfite iri mu gaciro ka 20,000,000. Ubu ngeze ku nkoko 3,000,000 mbikesha iyo nguzanyo isanzwe nafashe. Nyuma mbonye umushinga ugenda wiyongera, ngenda mfata avance kubera ko aribyo nabonaga
nabyo biri kumfasha ndetse ubu ngubu twateye nateye ntambwe ku buryo tuzana imishwi tukayicanira hanyuma nabandi bazikeneye bakaza tukabafasha tukazibahereza tukagenda dukurikirana kubera ko ngiye maze kubimenyera nkagenda mfasha abandi mberekera uko bagenda bakurikirana izo nkoko tugasana ababaha amahugurwa kugira ngo babone uko babikurikirana neza tekereza papeterie icyo gihe tutaye gukora n'umwarimu sako twagiye tuganira n'abayobozi b'umwarimu sako ishami rya Nyamata hanyuma batwereka uburyo kitwagombye gukoresha inguzanyo neza tugatekereza imishinga yakunguka icyo gihe rero nese nitegereza hano muri centre yacu ya Ruhoha hari papeterie imwe yonyine papeterie imwe itarashaka guha service abakiriya bose abakiriya bayigana kandi hakaba hari abakiriya benshi hari ibigo by'amashuri hari abaturage hari amavuriro hari imirenge abo bose bakeneraga ibikoresho na service zo muri papeterie cyo gihe rero nese ntekereza mbona ko nta handi nashora imari nayo kuba nkuye mu mwarimu sako usibye kwishora muri papeterie kuko niho hantu nabonaga hari icyerekezo kandi nabona inyungu ku buryo bwiza ubwo rero ugereranije turebye nk'agaciro papeterie yacu ntabwo ibuze hafi nko muri miliyoni hafi 30 hagati ya 20 na 35 rwose amafaranga yabarimo uretse abanyamuryango bahawe inguzanyo n'umwarimu sako zikabafasha kwiteza imbere hari n'abandi bitabiriye serivisi zo kuzigama zikabafasha kwiteza imbere mu buryo bufatika. Ugira Ingabire Jean-Pierre na Karinda Hamid ni bamwe muri bo. Nkimara rero gukoresha iyo konti ya Zigamira Nige, abakozi b'umwe musako bamaze kungira inama, amaze kuyumva, twaraganiriye, narabigere turaganira kuko iyo serivisi ntago nari nyisobanukiwe, bansobanurira byinshi byayo, hanyuma nanjye nemera gusavinga amafaranga yanjye kuri iyo konti bari bambwiye. Nshobora kuvuga ngo inyungu nzakura kuri aya mafaranga yo kuri Zigamire Nige niyo azarihira umwana wanjye mu gihembwe gitaha bityo akanyunganira ku mushahara wanjye. Ubu rwose nta kibazo nagira ngo umwana ntari bugiye ku ishuri. Mba narabaze kuri ya nyungu ya Nzigamira bigahura nta kibazo ngize. Bifite akamaro kanini rero kuko yahinduye byinshi cyane cyane umva nk'ikibazo rimwe na rimwe n'icumbi nta kibazo bintera ko mba mfite aho nzakura amafaranga kurihira umwana nta kibazo bintera ko mba nzi aho nzakura amafaranga kandi nta kintu ndengejeho ku mafaranga yanjye. Mbere ntarajya muri koperative umwarimu sako ubuzima ntabwo bwari bumeze neza cyane kubera hari ibintu byinshi nari mbuze ariko kuva ntangiye kujya muri mwarimu sako hari ibintu byinshi nagezeho hari n'amaproje amwe namwe nakoze kubera ndi muri mwarimu sako byaramfashije cyane nange ubuzima bwanjye bwarahindutse gute bwahindutse mukuri ya kwizigamira na nafashe inguzanyo mu mwarimu sako ndangije gufata inguzanyo ngura moto iyo moto naguze nshira mu muhanda noneho ijya impa amafaranga makeya ayo mafaranga nange nkagenda nkizigamira. Umuyobozi mukuru w'umwarimu sako Madame Laurence Uwambaje nawe avuga ko mu myaka umwarimu sako umaze ushinzwe hari byinshi byagezweho mu guteza imbere abanyamuryango b'iyi koperative ndetse no kubaka ubushobozi bwa koperative ubwayo kugira ngo ikomeze kubaho no gutanga umusanzu wayo mu guhindura ubuzima bwa mwarimu. Mu by'ukuri ubutumwa bwa mbere tubaha buranashingira no ku bindi bikorwa tujya tubafashamo bijyanye no kubaha amahugurwa abafasha kwiga uburyo bwo gukora imishinga ndetse no kwikurikirana kugira ngo ibagirire akamaro. Ubutumwa bwa mbere rero twabaha ni ubwo gukomeza gusaba inguzanyo zitagamije consumption gusa ahubwo zigamije kuba hari ikintu bakora kibyara andi mafaranga ntibakomeze gushingira ku mushahara gusa. Madame Laurence Uwambaje akomeza atugezaho uburyo bwakoreshejwe ngo abanyamuryango bagere kuri ibi byiza byavuzwe haruguru ndetse na serivisi zanogejwe zatumye abanyamuryango barushaho kwiteza imbere. Ariko mu byo twanogeje kurushaho twanogeje cyane cyane ibijyanye n'ikoranabuhanga
aho twashyizeho mobile banking ndetse na mobile app ibafasha kubona serivisi zitandukanye za banki bakoresheje telefone yabo. Tugiye ku bijyanye no kwizigama, mu by'ukuri kwizigama nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi kugira ngo ubone na serivisi z'imari. Ntabwo amafaranga uyu munsi dukoresha kugira ngo tubashe kubaha inguzanyo ni uko yavuye muri bwa bwizigame bwabo butoya batangiye bakora bizigamira 5% y'umushahara wabo, ariko uyu munsi bakaba bashobora kubona inguzanyo zigera ku 10 million, 20 million, 20, 50 million se aturutse muri bwa bwizigame buto butoya bagiye bagira. Icyo rero nabashishikariza, uyu munsi ubwo bwizigame turabuhuriza hamwe abantu bose tukabasha kubageraho tubaha inguzanyo. Ariko noneho no gushishikariza umuntu ku giti cye kumva ko uretse n'ubwo bwizigama atanga bwa 5%, hari n'ubundi yakora ku ruhande buhoro buhoro bugira icyo bubyara bukazamufasha kwikemurira ibibazo biri imbere atashingiye nanone cyane ku nguzanyo, ahubwo anashingiye kuri kwa kwigomwa yagize kwa muteza imbere.